urebye banyakiriye neza hano nta kibazo nigeze mpura nacyo kugeza ubu ngubu. Urebye ku buryo bwo kunyakira banyakiriye neza, navuga ko nta kibazo nigeze mpura nacyo kugeza ubu ngubu. Naho icyangoye urebye ni ururimi rukoreshwa hano, nicyo kintu cyangoye cya mbere. Ikindi ni klima ya hano, ikirere cya hano gitandukanye n'iki'iwacu, kuko hano harashyuha cyane, bagera igihe hagashyuha cyane ku buryo bwa bushyuhe wumva bwaguciye intege umubiri. Urebye nicyo kintu cyangoye ahangaha. Naho ku byerekeye ku buryo bw'imikinire, nibyo hano imikinire iratandukanye, itandukanye n'imikinire yo muri East Africa. Urumva rero nabwo aba ari imikinire mishya ninjiyemo, kuko urebye aho navuye mu Rwanda njya muri Kenya, urebye muri East Africa imikinire ijya kuba imwe. Ariko hano muri kano karere usanga imikinire itandukanye. Nabyo navuga yuko ariko bimeze. Naho urebye Petro ni ikipe y'amateka hano, ifite ibikombe byinshi. Uretse ko wenda yaba imaze igihe idatwara shampiyona, ariko mu mateka ifite ibikombe byinshi. Ni na ekipe ihora ihanganye na Primeiro de Agosto. Urumva ni ekipe ebyiri zihangana, navuga yuko ariyo derbi ya hano. Urumva ni ekipe ikomeye, ntabwo ari ekipe ntoya, kuko kugeza ubu ngubu turi aba mbere, twarangije faze ale turi aba mbere, turi ku mwanya wa mbere. Ubu dutegereje faze retour iri hafi gutangira, ariko kugeza ubu ngubu turi ku mwanya wa mbere. Urumva ko ekipe ntago navuga ko ari mbi. Urebye gutsindwa derby hano, buriya aba ari ikintu gikomeye, n'ahantu hose burya derby igira impinduka nyinshi. Niyo mpamvu rero buri muntu wese aba yifuza gutsinda derby, kuko iyo itsinzwe habaho impinduka nyinshi cyane, habaho impinduka nyinshi cyane. Urebye nkatwe ko derby muri fazale twarayitsinze, ni ibyishimo kuri ikipe, ni ibyishimo kuri njye wari uje muri ikipe nshya. Ukongeraho n'uko ikipe yari imaze igihe kinini idatsinda derby, numvise avuga ko hari hashize imyaka 4 cyangwa 5. Urumva byari ibyishimo kuri ikipe, natwe bashya twari twinjiye muri ikipe. Urebye navuga ko ikipe iduha akazi ni Primeiro de Agosto, kuko niyo ikipe duhora duhanganye, niyo duhanganira igikombe. Urebye niyo kipe navuga ko iduha akazi muri shampiyona ya hano. Ubundi umunsi wanjye hano uko uba uteye, ni ukuvuga ati uretse gahunda za ekipe zibaho mu gitondo, akenshi njye mba ndi mu rugo. Ni ukuvuga ati ndabyuka nkitegura nkajya mu kazi nk'ibisanzwe, iyo karangiye. Kuko akenshi usanga gahunda za ekipe zirangira saa sita n'igice gutyo, zakabije ni saa saba, ariko ntabwo bikunda kugera saa saba. Nyuma y'aho ngaho rero mpita naha mu rugo ngafata umwanya wo kuruhuka, kuko ntabwo wakina umupira utabona umwanya uhagije wo kuruhuka. Urebye gahunda yanjye y'umunsi ni uko ibiteye akenshi. Naho urebye mu Rwanda ni mu rugo, ntabwo wabura kutakumbura. Ariko akenshi usanga umuntu akumbura inshuti n'abavandimwe, nicyo akenshi gihora wumva muri wowe uba wakumbuye cyane mu rugo. Naho kurushinga, gahunda irahari, buri muntu wese aba afite iyo gahunda yo kuzarushinga. Nanjye biri muri gahunda. Gahunda nimara kuyitegura neza nzayibabwira, gusa biri muri gahunda zanjye mfite.